Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga. Tugiye kwakira umunyarwenya witwa Inkirigito Clement. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Inkirigito Clement. Mumeze mute, mumeze mute, ese muri kumbona, ese ndagaragara. Reka mbabwire ku nshuti yanjye, inshuti yanjye ikunda kwijijisha, ibaza ibyizi nka mwarimu ye. Ejo bundi nagiye kumva numva irivugishije ngo roza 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 bakwangira iki, kandi icyo bamwangira we yarakizi. Nibuka ko uwo mujama wanjye na Roza bigeze kujya mu masengesho ahantu mu gashyamba, sinzi niba ari aka Getsemani cyangwa niba ari aka Kanyarira, ariko bagiye mu gashyamba. Bagezeyo basanga ishyamba n'inzitane, bisaba yuko kurinyuramo ugenda uciye bugufi. Roza ati hano turahanyura gute? Uwo mujama ati reka nkubwire ukuntu tugiye kuhanyura kandi ubyubahirize. Ati unama unama fresh, nkurura nkurura fresh, nyegera nyegera fresh, umubiri ku wundi fresh. Ati unama unama fresh, nkurura nkurura fresh, nyegera nyegera fresh, umubiri ku wundi fresh. Roza nta gushidikanya yahise yunama, ariko yunama nabi igiti kiba kiramwishe. Abaratatse ati mama yiwe igiti kiranyinjiye. Uwo mujama ahita amubwira ati humura ndi umuganga, ati ndakuvura kandi nivuye inyuma, ntundavuye inyuma sana baranzi mwana wa mama, ati we ndakuvura aha ntundavuye inyuma sana baranzi mwana wa mama. Bakiri muri ibyo haba haje undi munyamasengesho witwa Emerine. Akihagera abona wa mujama yari yaramubeshye ko yitwa Inosa. Emerine nawe azayiruka ati Inosa wanditse tukajyana gusenga. Wa mujama ashaka kumwihakana, aramureba ati sindi Inosa, sinaguhisha, I wanna tell you everything, ive nyuma ntacyo nsize, I promise you darling, mu mbeho nzakorosa, na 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 na, sinjye wahera, sinjye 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 wahera, sinjye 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 wahera, hahera Roza n'umujama na Eme. Mumeze muteze? Ni ukuri birashimishije kubabona hano. Byatangiye kunshimisha mukiri kwinjira mutonze umurongo. Nahise nibuka ukuntu twajyaga ku ishuri dutonze umurongo, ariko ikibazo cyacu twe nuko hari ibintu byinshi byatubangamiraga, kubera ko iyo twajyaga ku ishuri mu bintu batubazaga, urareba turacyari ku murongo, ufite ibivarizi, ufite indobo, bari kukubaza amazina, witwa nde? Nitwa Ishimwe Kerema. Ababyeyi bawe? Harimo abantu babazaga ababyeyi babo. Mwari bwabo n'umuntu babaza umubyeyi we kubera izina ry'umubyeyi we, bakarimubariza hano agahita papa we yitwa nde? Yitwa, kubera ko adashaka ko babyumva. Hari umwana rero twiganaga yari afite papa we witwa Bizuru Jean Claude. Buri gihe twagenda, urumva baratwakiraga, twamara kugera ku ishuri bakakubaza witwa nde? Nitwa Ishimwe Clement. Papa we yitwa nde? Yitwa Ishimwe Fidel. Urumva ni amazina ya hafi. Uwo mwana bamugeraho ati bamubaza papa we bikamutera ipfunwe, kubera ko uzi kukubaza papa we yitwa nde? Yitwa Bizuru Jean Pierre. Abantu hari n'undi ariko witwaga papa we yitwaga Kirombo. Abo bana baza kwiga imitwe, baravuga bati rero tuzajya twisararisha. Babahamagara noneho bakabaza papa we yitwa nde? Abo bana baza gukira icyo kintu. Ariko nakunze ukuntu abakobwa musa neza hano rwose, mwikomera amashyi, Imana ibahe. Ariko bibafata igihe, kubera ko nk'umuhungu kugira ngo yitegure we ni ukubyuka, niba agiye ahantu agahita yoga, akisiga, agahita agenda. Ariko umukobwa hari igihe aba agiye no kujya ahantu ukabona buri gice cy'umubiri cye cyose ari kucyitaho. Umukobwa ujya no kureba akareba niba ingohe ze zogoshe cyangwa zitogoshe. Sinzi niba hari uwo nabaza igihe aheruka kuzogosha. Mary, uheruka kuzogosha ryari? N'ubu wazogosha? Ariko nk'umuhungu we ugiye kureba izaba afite uko zingana. Twebwe nagize n'ibyago mu rugo, tugira ibyago tuvuka dufite, niba nabyita ubumuga. Twe kera ntago mu muryango wacu nta muntu wazimeraga, kugeza igihe navuze ngo ngomba gusenga Imana yo mu ijuru nkaba ari njye muntu wa mbere uzimera mu muryango. Ndasenga biranakunda, ku myaka yanjye 16 ziba zirameze. Kugira ngo nanemeze abantu ndavuga sinzigera nzogosha, bose bazajye bazireba. Ubwo noneho ndazireka ziragenda zirashokonkora koko. Abantu bazireba bazinyuraho bakazireba bakavuga bati ariko ba nyirazo ko batazisoroma ngo bajye kuziteka, kandi ziri mu bintu byongera amaraso mu mubiri zigatuma n'umuntu areba neza, byagenze bite? Ntuze kuyanyaka nese uyisurekera. Ubu nzivugiye aya ngaya. Nuko ubwo harya zari zameze cyangwa zari zitaramera? Zari zameze, ahubwo naziretse ngo abantu bajye bazireba. Noneho bo bazireba babona zarabaye nyinshi, bazinyuraho bakavuga bati ariko ba nyirazo ko batazisoroma ngo baziteke kandi zongera amaraso mu mubiri zigatuma n'umuntu areba neza, bizagenda gute? Numvise bavuze gutyo ndavuga nereka mite nzubakira hatazagira umuntu uza kuzifata uko yiboneye. Mba ndazubakiye. Maze kuzubakira, umuntu araza arambwira ati ariko nubwo uzubakiye ujye uzumvisha n'umuziki, nubwo zitanga umusaruro mwiza zigatanga n'akabenzi karyoha. Ubwo noneho ndavuga ni nzajya nzumvisha umuziki. Zitangira kororoka rero, ziragenda ziba nyinshi nazo ziragwira koko. Nibwo zavuga ngo reka zitandukane, zimwe zijye mu migina, izindi zijye matimba, izindi zisigare muri korodoro. Izasigaye muri korodori ariko zikaba zirakubagana cyane, Zinakunda kwanduranya ku buryo waguraga umwenda zigahita ziwurya nk'ikora, ukavuga ati mana yanjye, umwenda nguze ejo bundi zirawuriye. Bafata umwanzuro wo kuzitega sumu ya panya ngo bazice. Nazo buriya zifite ubwenge, ukivuga ngo ugiye kuzitega uzice, zitangira kunyuranyuranwamo zishaka aho zijya kwihisha. Imwe rero ibigiye mu cyumba, ijya mu cyumba cyari kirimo umugore n'umugabo. Umugore ayumva mbere, noneho amaze kuyumva ahita akomanga umugabo, ati mugabo wanjye, ati niki, ati byuka, bigenze bita, ati imbeba. None se bigenze bita, ati byuka, muri iki cyumba hinjiyemo imbeba, byuka uyikubite. Umugabo barabyotse, arayiga areba mu nguni hose araheba. Agiye kubona aho abona aho yari yihishe, arayikubita aho umugabo yabereye ikibwa, ananirwa atayishe. Iranabacika bayoberwa aho igiye. Umugore aravuga ati rero ubwo nta kundi, reka turyame, nta kundi. Barongera bararyama. Bakimara kuryama nanone, umugore agiye kumva yumva nanone imukozeho, aravuga ati noneho mugabo wanjye nkubwize ukuri, ubwo yongeye kunkubaganira ntago ndi bwongere gusinzira utayishe. Umugabo aravuga ati reka ncane itara nyikubite nanayireba sha. Acana itara, iyo mbeba ariko nayo yari gatumwa, akayikubitira ahangaha igahita ijya muri ririya guni, akayikurikirana muri ririya guni akayikubitirayo. Arayikubita, aravuga ati biranze, nabwo yanga gupfa. Aravuga ati reka nshaka indi nkoni, ashaka iyindi nkoni, nabwo arayikubita yanga gupfa. Aravuga ati ubwo rero inaniwe kwicishwa inkoni, reka nyikubite icupa kabisa. Yewe ubwo rero ntago narenza, ahubwo ndigendeye, cyangwa mbaririmbira indi bo ya nyuma, ariko bayi reka nigendera, ntago narenga ku icupa. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera.